Nyagasani Yezu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri iyo minsi Yezu ajya ku musozi gusenga, ijoro arikesha asenga Imana. Bukeye ahamagara abigishwa be, abatoramo 12, abita intumwa. Nibo baba Simoni yise Petero, na Andreya murumuna we, na Yakobo, na Yohani, na Filipo, na Bartolomayo, na Matayo, na Tomasi, na Yakobo mwe na Rufeyi, na Simoni bitaga Murwanashyaka, na Yuda mwene Yakobo, na Yuda Isikariyoti, wa wundi wabaye umugambanyi. Nuko Yezu amanukana nabo, ahagarara ahantu h'igisiza ari kumwe n'abantu benshi bo mu bigishwa be, n'abandi benshi bari baturutse muri Yudeya yose n'i Yeruzalemu no muri Tiri na Sidoni, imijyi yo hakurya y'inyanja. Hari haje bari baje kumwumva no gukizwa indwara bari barwaye, n'abababazwaga na roho mbi bagakira, kandi rubanda rwose rwaharaniraga kumukoraho kuko ububasha bwamuvagamo bwabakizaga bose. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Turagasingizwa Kristu. Hari amagambo atatu mutagatifu Paulo atubwiye mu isomo rya mbere, adufasha kumva impamvu duhimbaza umunsi w'intumwa. Nubwo uyu munsi duhimbaza intumwa ebyiri, batubwiye Simoni bita Murwanashyaka na Yuda mwene Yakobo, ariko iyo tuvuze intumwa ako kanya tujya twumva inkingi za mwamba z'ukwemera kwacu. Ba bandi bahamagawe na Yezu bakamukurikira, bakanabana nawe, bagasangira, bakabona Yezu apfa ariko bagahura nawe yazutse, maze akabohereza kujya gutangaza iyo nkuru nziza y'urukundo. Abo rero ni abahamya ba Yezu, ni nayo mpamvu batubwira amazina yabo. Umuntu akubwira amazina ye nuko aba amuzi. Ibyo rero bigashaka kutubwira mbere na mbere ko ukwemera kwacu ntabwo ari icyuka, bifatiye mu bintu by'ikirere. Uko abantu benshi muri iki gihe badashaka kwemera, basigaye bavuga ngo ukwemera k'ubu ni icyuka, ni ibintu biri mu kirere, ntihabura n'abavuga ko ari igipindi. Amadeni ibyo tugezeho ni igipindi, ni icyuka. None se amazina avaye, ninde wayahimbye? None se uko batubwira amateka y'ukuntu Yezu yagiye akabanza agasenga, akasenga akamara umwanya, akongera akagaruka, byavuye ni umuntu wicaye arabihimba noneho kugira ngo bibe ikinamico? Aho rero niho tugomba guhera, noneho tugashaka tukagenda noneho twinjira mu mpamvu y'ukwemera. Ukwemera nibyo tugenda twakira ku batubanjirije, kuko tubigenze gutyo tutabyemeye na sokuruza na se wa sokuruza ntabwo wamwemera. Uko tugenda tuvuga amasekuruza yacu hari abo tutabonye ariko twemera ko dukomokaho. Rero natwe kwemera kwacu gukomoka ku ntumwa zabanye na Yezu hanyuma akazohereza. Nimugende mwigisha amahanga yose, mubabwire izina ryanjye, mubabwire umugambi w'Imana, umugambi w'urukundo, umugambi w'umukiro, umugambi w'ubugingo bw'iteka. Ayo magambo atatu rero nari mpereyeho mbere y'uko mvuga ibyo ngibyo. Paulo mutagatifu atubwira nk'ubanye na Yezu, wahuye na Yezu akamubera nawe intumwa, aravuga ati muri umuryango w'Imana. Bavandimwe, ubu muri Kristo Yezu ntimukira abanyamahanga n'abasuhuke, ahubwo muri ubwoko bumwe bw'abatagatifujwe, mubarirwa mu muryango w'Imana. Ijambo rya mbere ryo ngiryo, turi mu muryango w'Imana. Muryango w'Imana, Imana yitoreye. Imana ishaka kubwira ko buri wese
ari umwana w'Imana uko ameze kose ari uwemera n'utemera n'umwana w'Imana cyo nicyo cyambere icya kabiri rero muri inzu yubatswe mu kibanza cy'intumwa n'abahanuzi inzu umuryango mugari noneho haje inzu muryango hari umuryango mugari ariko hakaba n'umuryango wegeranye noneho muri inzu inzu yubatswe mu kibanza cy'intumwa cya mbere na mbere abahanuzi isezerano rya kera za ntumwa nazo zashingiye kuri ya miryango 12 ya Isiraheli twumve n'impamvu Yesu Kristo ahitamo intumwa 12 ziza zikurikiye ya miryango 12 yo mu isezerano rya kera imiryango 12 ikomokaho umuryango wa Isiraheli umuryango w'Imana ni intumwa 12 zikomokaho umuryango mushya muri Kristo yanzu muri inzu yubatswe mu kibanza cy'intumwa n'abahanuzi maze Yesu Kristo akaba ari we ibuye rishyigikira tuvuye mu muryango mugari tuje mu nzu yanzu itwereka rwa ruhererekane ihera ku basokuruza bacu abahanuzi batwigishije ikazamuka kagera ku ntumwa dushingiyeho kwa kwemera maze byose bikuzurizwa muri Yesu Kristo Imana yigeze umuntu kugira ngo itwereke ko ingoma y'Imana iri muri twe ingoma y'Imana iri muri twe Imana yaje kubana natwe Imana iri kumwe natwe ejo naho narindi twagiye gusura paruwasi ya Mushaka intumwa impumyi yashaka kubona Yesu iyo mpumyi ishushanya wa muntu wese ushaka kubona Yesu ushaka guhura na Yesu Yesu rero ari muri twe ari mu buzima bwacu ingoma y'Imana bari mu rwagati iri mu buzima bwacu iyo ni ijambo rya kabiri muri inzu y'Imana yubatswe kuri Yesu Yesu akabibuye rishyigikira icya nyuma ijambo rya nyuma ibimwatseho byose birazamuka bisobekeranye neza bigahinduka ingoro ibereye nyagasani namwe kandi niwe mukesha gusobekwa kuri iyo nzu ishingiye ku ntumwa kugira ngo muhinduke ingoro y'Imana Imana igutuyemo uri ingoro y'Imana kuva muri wa muryango mugari ko twese turi abana b'Imana turi yanzu noneho Kristo yiyubakira Kristo akaza akayibera fondasiyo akabwira intumwa ati mugende mukomeze mubabwire bamenye aho bashingiye ukwemera kwabo turi inzu rero yiyubakirwa n'Imana kugira ngo Imana yituremo tube ingoro y'Imana ingoro ntagatifu y'Imana rero aho ngaho naho umuntu agomba kwibaza noneho akareba koko uburyo abana n'Imana akareba uburyo ashyikirana n'Imana maze agaturwamo n'Imana akaba mwene Imana agatanga Imana turaba Imana rero tugomba gutanga Imana kuko ariyo twakiriye udafite Imana ntatanga Imana atanga ibindi uko kwemera rero ko intumwa zemeye Yesu Kristo abaturamo baramwemerera bajya kumuha abantu nta kindi intumwa ziduha atari Yesu Kristo ni we niho mutagatifu Yohana avuga ati uwo twiboneye n'amaso yacu uwo twumvise n'amatwi yacu uwo twakorakoye n'ibiganza byacu turamubaha ikikirije kugira ngo namwe mugire gute mwemere kugira ngo namwe mwemere nuko uvuga rero wakiriye Imana Imana imuturamo n'agaha abandi Imana kugira ngo n'abandi nabo bagire gute bemere niyo mpamvu rero natwe buriya twubatse kuri za ntumwa turi inkingi turi muri yanzu yanzu rero Kristo ashaka kwiyonza ikomeza gukomeza igakomera kandi igakomeza nikomera rero nikomeza zakomeza kubera ko twemeye kandi nimba twaremeye ibyo twemeye tuzabiha abandi nimba twarahuye n'Imana tuzayereka abandi nimba dutuwemo n'Imana tuzaha abandi Imana reka rero twitoze kwakira Imana
tube umuryango w'Imana, tube inzu y'Imana, tube ingoro y'Imana, maze tube intumwa z'Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amen.